tuvuga yuko ari abantu badafite icyo bakora ariko bongeremo abandi babatiza izindi mbaraga kugira ngo nabo bagire nabo bigiraho so navuga yuko rero nje niko mbibona igisubizo kimwe kizavuga umuti wa APR amikora ifite ayemerera ko iri kuri standard yo kugira abakinnyi beza muri Afrika yaragarutse za 2007 iripima nabwo bwa mbere za Marika arisinzwe bira bifite cyane yaragarutse 2007 iripima itwara Sekafa yaragarutse 2010 iripima itsinda Saint George 2 ku busa dufatire hagati ya 2003 na 2010 wumve achievement ya APR yagize ari no mpamvu ngubwa ko nge politique ya APR yakabaye ihinduka one Isango Star Bo, Ice Kigali n'usanzwe isanzwe ibasha APR nk'uko utangiye bivuga no mu mwaka wa gatanu ikipe ya APR idatsinda Ice Kigali kuva 2018 abatoza baratsimburanye bagiye batandukanye abakinnyi bagiye bava muri ikipe hakaza abandi ariko still nubundi ikipe igakomeza gutsinda indi by'umwihariko tuje kuri aba batoza bombi Adiri ndetse na Kasa ni inshuro ya gatatu mu gihe kitarenza amezi atatu Adiri atsindwa na Kasa bwa mbere amutsinze biri kubusa muri championat amutsinda kimwe kubusa ku gikombe cy'amahoro finale arongera amutsinze kuri penalty muri super coupe APR ntinabasha gutera mu izamu rya Ice Kigali ngo itsinde igitego muri izo match eshatu zarizo zose nkabibona rero mu buryo nk'abutatu uburyo bwa mbere nibyuko APR iri limite mu bisubizo bijyanye n'ubusatirizi bwayo nibikina match eshatu ikaba itashobora gutsinda defense idakomeye ya Ice Kigali kubera yuko muri izo match eshatu yakomeje gukoresha defense y'abakinnyi basanzwe barugera yabona abakinnyi badamagarwa muri equipe nationale y'Amavubi ibyo bikwereka ko si calibre za hatari cyangwa se abantu bahambaye ariko gukina nabo match eshatu zo kwatsinda igitego birakwereka nyine buryo ubusatirizi bwa ufite nyine ibyo gukosora plus ko abakinnyi bahembwe muri APR ubushize batsinze ibitego byinshi mugunga ndetse na barafinda batsinze ibitego bitandatu kuri buri umwe muri match 30 za championat biramanza bikatwereka yuko hari limite cyangwa se hari urukuta mu busatirize bwa APR FC iki ni ikintu yamanza gukosora igakoraho ushaka kumbwira ibisubizo hano mu Rwanda mu bataka abanyarwanda yapfa kubibona bisa nibigoye kuko nabeza dufite b'abanyarwanda bashoboka kuboneka bakenera amavubi nabo ntibabitsinda cyane ibyo birakwereka yuko wakabaye utekereza ukavuga ngo igihe natakaje Jimmy Gatete solution zabaye izihe natekereje ko mu Rwanda ndafite umwataka nzana Abbas Rasu nzana Buaria Joseph nyuma gato nzana Victor Nyirenda nzana na acikope musoya abo bose babashe gutanga Sekafa ebyiri nyuma Jimmy Gatete izo iyo yaratanze ya 2004 ushaka kumbwira ati se birashoboka yuko mu karere bahari jya muri Tanzania hari umwataka witwa Fisto Mayere mu ikipe ya Yanga destination z'abakinnyi beza kera mu karere babagabari muri APR FC ni ibintu bizwi ntabwo izi ikipe zo mu karere zatwaraga bataka APR so icyo ni solution ya mbere nakubwiye ibibazo kari bitatu muri APR mbona icya mbere ubwo ndakibonera muri politique mu mirongo bafashe harahana igeri barimita donc ntago babasha kubona ya qualité bifuza uko bayifuza icya kabiri gishingiye mu buhanga bw'ikipe ya AS Kigali n'abakinnyi ifite AS Kigali ifite abakinnyi vraiment bakuru bafite ikintu cya leadership muri bo wazo byumva sefa bivuga ko bigoye ko APR FC zatsinda AS Kigali wena niyo nzima haruna bakirimo one nabantu bakinnyi muri APR barayizi second nabakinnyi bakuru bafite maturité icya gatatu bakagira umutoza w'umuhanga cyane mu bijyanye na knockout so nufata rero uko guhuza ibyo bintu umutoza nka Kasa n'umuntu uzi gukina izi match zimwe abatoza nkabo babaho bakina ama knockout donc niwe mutoza wihariye mu Rwanda watwaye igikombe cy'amahoro agitwara muri police aragaruka agitwara muri AS Kigali ubu none muri AS Kigali atwayemo bibiri bibaye bikombe bitatu ku mutozo w'umunyarwanda by'amahoro n'umwihariko we atagitwaye muri Rayo atagitwaye muri APR iki ni ikintu kikwereka umutoza bafite muri Kasa so iyo rero kubera ukuntu azi gukina ibyo byama knockout ukuntu azi kujera ama detail mu mikino nk'iyi minini iyo mufite agarura n'abakinnyi b'abari deri bakuru nka bane yonzima haruna bashobora gufasha mu bijyanye no kwerekana bagenzi babo buryo match remereye iyo baje kuri iyi group ya APR n'abakinnyi afitemo ego qualité mu yindi myanya navuye wenda mu busatirizi ariko hari ahantu bagera
lokote mantare yabo ntibe iri strong nk'abagenzi babo AS Kigali uzana kureba nabashira inyuma saba kinyo ndamaze na manini ariko experience afite irazi gakora so ba boosting amorale yabandi bazamura abandi kuburyo wabonye ko kasayini yirinze no gufata risk yo gushyiramo amakinyi babanyamahanga baguze yavuze no abakinyi bamenyereye iyi match reka mbakoresha icyo ni cyakabiri donc lokote abakinyi bari gukoresha ku mpande zombi n'abatoza icyo ni cyakabiri cyagatutu ya APR FC mbona kiri kugenda gisa n'ikigonga muri iki gihe kubera yuko niba navuga ngo bakoze match nyinshi kuva Diriaza arabakuba cyane yarabakoresheje cyane barasa naho abasore muri APR batagifite cya kintu cya pressing bwa buryo bwo kudomina cyane bwa buryo bwo kwiharira umukino ukabona no bafite ijambo rya nyuma kuri match ntago twakwibagirwa APR y'umwaka 2019 Adira Kiza ikipe yatsinze Rayon Sport 2 ntabwo twakwibagirwa APR atwaye igikombe mu matsinda cyagiye nundi irusha AS Kigali ibitego y'abamanzi na ba Ange nyuma kubera abasore gukomeza kugenda kalite zimwe zivamo bakajya hanze aba basimbuye nibaza bari ku rwego rwabo second kubera ukuntu nyine basabwa byinshi concentration hari iri hejuru cyane hari igihe rimwe na rimwe wenda bishobora kuba n'imbogamizi aho ukenera nyine kugira ibyo bita fresh new blood yabandi bakinnyi ariko kalituzanye ni Hero Mario ngiki gikora difference simbona ko aba bakinnyi ba one man season nka Fisto mucyubahiro mugomba umusore wagize season za muri Marine umusore nka Ramadan bakure muri AS Kigali abasore wenda nka Clement nawe n'umukinyi wa season imwe muri Rayo sinzi ko baza ngo bahite bafitinga ku buryo bahita boostinga equipe ukabonira hindutse ku rwego ishakaho so nkabona rero APR mu buryo bwo gukemura ibyo bibazo ibyo bintu byose yabi kemuza ikintu kimwe zana kalite iri ku rwego rwa club ushaka imuna gutsinze gatatu nta haba gukinze abakubwiye ngo kumunzani twipimye mu bujyakuzimu mu burebure mu mubyimba mu murambararo ndakurusha niyo rya leta tujye tuvugisha kuri so mu myaka itari myinshi mfite twaze tubiganira mu kanya mu myaka itari myinshi mfite wundusha umupira wana nawo kurikiye cyane sinzi APR FC tsinwa ni kipe gatatu hano mu Rwanda kuri ubutaka bw'u Rwanda ntabwo nyize ibi ni ibintu bikwereka ngo igitereko cyahindutse era irimo irahinduka so it's up to the leadership of the club kumenya ngo ese lokariho nitwe tugifite izo mbaraga nago ndi ku rwego mpuzamahanga lokari imbere mu gihugu ni umuntu ashobora kunsinda gatatu kikurikiranya mu gihugu ubwo lokari aho igitereko nikiri guhinduka ndacyarusha abandi nabantu rero bafite kubireba bagafata decision Disango Star